Ese bari kwicara bahindukire na muzane namara kubohora bazahanura uko bimeze. Ni umuhungu nubwo twicaye ku zuba, umusore n'umukobwa barashimana, urababona hafi aho, kugira ngo namara kubona uwe barazana murabamubara. We Ndumva umwanya w'amakado bayahane, ahasigaye dukurikizeho ibindi, kuko rwose ibi bintu biba bigoye, n'uwagize kurambirwa yihangane nyamuneka. Ibi bintu biragoye, ntacyo wataruka. Musuhuzanya. Nta kintu na kimwe wataruka, muhana amakado neza rwose. Kado ihabwa nyirayo uko mwabiteguye, kado ihabwa nyirayo. Dore uwo ni mushiki wa Mushime. Musaza we. Ni musaza we, ubwo mujye mubimenya, uriya ni musaza we. Mukata murangiza gutanga amakado, mugasa muha abantu umwanya. Hari n'akantu asoma rwose. Kado uko mwaziteguye muzitange, noneho twicarire rimwe twirengere. Mucunguze uburyo umwete rwose, muhane amakado n'abandi bavuye bakayibona baze hino hano baze bicaye Iyo mubikorera hariya mbere. Bigiriye inyuma. Ntabwo bibeshya. Yego, urabona rwose imiryango barimo bayikwiza. Dore umuryango mugari rwose, dore twishimye ko umuryango wawe wahuye n'uwacu rwose. Rwose ufite umuryango twishimiye cyane. Dore umuhungu yasetse, noneho rwose ibintu birimo birajya mu buryo. Mukurikirane buri wese kado ye imugereho, kuko zirahari mwaraziteguye. Se ko ndeba ari nyinshi nanjye muransagurira? Dore amakado, dore amakado. Ibintu.